Ese wari uzi ko kurya urusenda bishobora gutuma uramba? Ni kenshi usanga mu buzima bwa buri munsi hari abantu badashobora kwegera amafunguro yabo batarabona ku meza hateretse urusenda. Urusenda burya rugira akamaro kanini ku buzima bwa muntu, dore ko burya atari ikirungo gusa ahubwo rugira n'intungamubiri zirimo kongera amavitamini. Urusenda ni urubuto rutukura rukundwa n'abantu batandukanye. Hari abadashobora gufata ifunguro ryabo batarubonye. Abenshi bavuga ko rubongerera ubushake bwo kurya nubwo baba batabishakaga cyane, abandi bakavuga ko rutuma bumva ibyo kurya bibaryoheye kurushaho iyo bashyizemo urusenda. Kuki turya ibiryo birimo urusenda kandi ruryana? Intungamubiri dusanga mu rusenda. Urusenda rufite ibyiza byinshi ndetse n'ibibi byarwo. Ibyiza byo gukoresha urusenda muri rusange n'inyungu z'umwihariko ku mubiri w'umuntu wungukira mu gukoresha urusenda. Abantu batemerewe gukoresha urusenda nibyo tugiye kwibandaho mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Jyewe wari guteguriye nkaba ngiye kukugezaho iki kiganiro buri shimwe niko nitwa. Iyi ikaba Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe niba utarayikora, ufungure na notification kugira ngo ujye uba mu mbere amakuru ageraho ku gihe. Ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mpugura buzima ndetse n'igikoni muri rusange binyura hano kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Tega amatwi ukurikira akantu ku kandi ntihagire ikigucika. Nguhaye ikaze mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Yemwe genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Abaganga muri Amerika bashatse gutabara umugabo wari ugejeje kwa muganga ababara umutwe bidasanzwe, yishimagura mu ijosi kandi afite isesemi ikabije ariko ataruka. Bamucishije mu cyuma CT scan, bapima inkari n'umuvuduko w'amaraso, bagera ku mwanzuro ko nta burozi yari yariye cyangwa arwaye indi ndwara, ahubwo yari yariye rumwe mu nsenda zikarishye cyane ku isi. Uru rusenda rwitwa piripiri uyu mugabo w'imyaka 34 yari yariye rwitwa Carolina Reapers, bivugwa ko rukaza inshuro 275 ku rusenda rusanzwe. Yagize amahirwe abaganga babasha kumufasha kuko ubwonko bwari bwagize ikibazo maze arakira neza. Uru rushobora kuba ari urugero rukomeye cyane kuri miliyoni nyinshi niba atari za miliyari z'abantu batabura urusenda ku ifunguro ryabo. Nyamara urusenda rutuma bokerwa ku rurimi bagashaka ikintu banywa cyangwa bakanaribwa mu nda, ariko se kuki bakomeza? Urusenda n'abantu ni urukundo rumaze imyaka ibihumbi kandi ntirucogora. Umusaruro w'urusenda ku isi wavuye kuri toni miliyoni 27 ugera kuri toni miliyoni 37 hagati ya 2017 na 2018. Urusenda rwinshi cyane rushobora kugutera kanseri yo mu kanwa. Menya ibyiza n'ibibi byarwo. Nkuko tubikesha urubuga fameactuel.france, hari abarya urusenda kuko bazi ibyiza byarwo byo kuba rutuma abarurya barama bakabaho igihe kirekire, ariko rufite n'ibindi byiza byinshi aribyo tugiye kwibandaho. Gusa urusenda nubwo rufite ibyiza byinshi hari ibibi byarwo. Ku rubuga healthline.com tuhasanga ibibazo bishobora guterwa no kurya urusenda ku bantu bamwe na bamwe. Urusenda rushobora gutuma umuntu ababara mu gifu bigakurikirwa n'impiswi, bikaba byanatera abantu bamwe na bamwe ibibazo byo mu mara. Urusenda ruvugwaho ibibi n'ibyiza mu bijyanye n'indwara ya kanseri kuko hari ubushakashatsi bwakorewe mu Buhinde bugaragaza ko umuntu ukunda kurya urusenda rushobora kumuteza ibyago byo kurwara kanseri yo mu kanwa cyangwa se yo mu muhogo. Icyo umuntu akwiye gufata aha ni uko ubushakashatsi bugikomeza, kuko ubwo bwatangajwe ntibuvuga ko urusenda rutera kanseri, ahubwo bavuga ko uyu muntu arya rwinshi aba yiyongerera ibyago byo kuba yayirwara. Ikiza kandi ni uko umuntu yarya urusenda mu rugero ruringaniye kandi akabanza kumenya niba umubiri we urwihanganira, kuko nk'uko twabisobanuye hari abo rugiraho ingaruka mbi ariko hari n'abarukoresha rukabazanira ubuzima bwiza. Abarurya bakagira ibibazo bitandukanye barimo ibijyanye n'igogora bagirwa inama yo kurureka. Ikindi hari ibihugu barurya nk'abarya ibishyimbo. Mu Burundi no mu Rwanda hari benshi batabura urusenda piripiri ku ifunguro ryabo. Hari abarutegurana n'ibirungo ngo ruryohe kurushaho, hari n'abarurya inyotse cyangwa ari rubisi. Muri Turukiya abantu barya urusenda ku kigereranyo cya garama 86.5 ku munsi, nibo bazi imbere y'ibindi bihugu, bagakurikirwa na Mexique garama 50 ku munsi, izwiho kurunga ibiryo n'urusenda rwinshi.
Ntibyoroshye kumenya imitekerereze y'abantu imutera gukunda urusenda, byahereye kera cyane ku buryo bigoye no kumenya aho byatangiriye. Abahanga bakomeje kugerageza gusobanukirwa, ariko urusenda rwifitemo ikinyabutabire cyitwa capsaicine kirutera gukara no kokera umuntu yumva iyo aruriye. Abahanga bavuga ko ikimera cy'urusenda gifite ubukana nk'uburyo bwo kukirinda inyamaswa n'abantu barimo kukirya. Gusa inyoni ibyo ntibizireba, kuko abashakashatsi muri kaminuza ya Arizona muri Amerika bavumbuye ko urwungano ngogozi rw'inyoni ntacyo imbuto cyangwa ibishishwa by'urusenda bizikoraho na busa. Hari ibivuga ko abantu bakunda urusenda n'ibindi biribwa byokera kuko byifitemo kurwanya za bagiteri mbi mu muntu, kandi rufasha umubiri kuringaniza igipimo cy'ubushyuhe. Abahanga basuzumye amoko anyuranye y'insenda mu bihugu 36 ku isi, basanga abantu barya urusenda cyane ari abo mu bihugu bishyuha cyane. Mu mwanzuro wabo bagira ati, mu bihugu bishyuha nibura buri funguro ry'inyama riba ririho urusenda. Mu bihugu bidashyuha hari amafunguro amwe n'amwe agomba kuba ariho urusenda. Mu bihugu nka Thailand, Philippines, Ubuhinde, Malaysia biri mu bya mbere ababituye barya urusenda cyane, mu gihe Sweden, Finland, Norvege biza inyuma ku rutonde. Umuhanga mu bumenyi bw'ibiribwa Kaori Okonori we asobanura ko kimwe n'ibisheke n'ibirayi, urusenda narwo rwari ikiribwa kitazwi mu myaka magana i Burayi. Gusa ngo kuva abantu ba mbere bavuye i Burayi bageze muri Amerika na Aziya, mu bya mbere bagarukanye harimo urusenda. Paul Rosine, umwarimu muri kaminuza ya Pennsylvania muri Amerika, avuga ko yagize iki gitekerezo abonye ko hari abantu benshi cyane batarya urusenda. Yafashe abantu banyuranye abaha insenda zitandukanye kandi zikarishye kugeza kuzo badashobora kwihanganira uburibwe, maze agenda abaza buri umwe urwo yakunze kurusha izindi. Abenshi bagiye basubiza ko urwo bakunze ari urukaze kurusha izindi babashije kwihanganira. Bwana Rosine ati, abantu nizo nyamaswa zonyine zishimira ibintu bitari byiza muri karemano yabyo. Ubwoko bwacu bwamenyerejwe kumva ko nta kibazo, n'ubwo bwose umubiri wacu waba uvuga ko bitandukanye. Hari abakunda urusenda kuruta abandi. Abahanga bakomeje gushaka no kumenya impamvu hari abakunda urusenda cyane kurusha abandi. Nadia Brine, umuhanga mu mirire, avuga ko abagabo n'abagore hari itandukaniro ku rusenda. Nadia avuga ko yasanze abagabo ari bo cyane barufata bashaka kwemeza abandi ko barya urukaze cyane kurusha abandi. Ati, urusenda nko muri Mexique, kurya urusenda abagabo babihuza n'imbaraga, gutinyuka no kugira imbaraga mu mibonano mpuzabitsina. Ibivugwa na siyanse n'abantu ku giti cyabo ku rusenda ni byinshi, ariko ikizwi neza nuko abantu batazahagarika kurushyira ku mafunguro yabo. Ese koko urusenda rutuma umuntu ashaka gutera akabariro? Ni kenshi usanga bavuga ko urusenda rutuma umuntu ashobora gukenera imibonano mpuzabitsina, ku buryo hari abavuga ko kurukoresha ku mafunguro bishobora kuba ari icyaha. Urusenda ngira ngo abari bafite amatsiko mu kuyabamara, igisubizo kibaye yego, kuko byagaragaje ko urusenda rukungahaye kuri capsaicine ifasha umubiri kuvubura umusemburo wa endorphine mu bwonko, bugahita butangira gahunda yo gukenera gutera akabariro, ku buryo uwaruriye bimworohera gushaka kubikora. Niba rero uri gukoresha amafunguro arimo urusenda, itegura inzira wakoresha kugira ngo uhangane n'uku gukenera gukora iki gikorwa waterwa n'uko waruriye, naho ubundi utabyitondeye byagukoresha gahunda utateguye. Kurya urusenda bifite akamaro kanini ku mubiri wa muntu. Burya urusenda si ikirungo gusa, ahubwo runakungahaye ku ntungamubiri nkenerwa ku mubiri wa muntu zirimo n'amavitamine. Urusenda rugira akantu gakerera cyangwa gasharirira umuntu ururya, rwajya no mu maraso hakakuryaryata n'amarira akisuka. Urusenda rushobora gukorwamo agafu kaminjirwa mu biryo, ushobora kurwotsa cyangwa rugategurwa nk'uko urusenda rwa kabanga rumeze. Mu ntungamubiri dusanga mu rusenda rero, mu rusenda dusangamo intungamubiri zitandukanye. Dusangamo vitamini C, vitamini B6, vitamini K, umunyungugu wa potassium, umunyungugu wa cuivre, vitamini A. Mu rusenda kandi dusangamo ibindi binyabutabire by'ingenzi birimo capsaicine, violizantine, luteine, capsaicine, sinapic acid na folic acid. Urusenda ni intwaro yo kurwanya umubyibuho
ukabije. Abashakashatsi muri kaminuza ya Wyoming muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagaragaje ibyiza by'ubutare bwa capsaicine iboneka mu rusenda, ari nayo ituma urusenda rwokera mu kanwa. Si byiza kurya urusenda rwinshi kuko bishobora kubangamira amara y'umuntu cyane ko aba yoroshye. Umubyibuho ukabije, abahanga mu by'ubuzima bavuga ko wongera ibyago byo kurwara indwara zitandukanye nk'umutima, diyabete, umuvuduko ukabije w'amaraso na kanseri. Nubwo izi ndwara ziri mu zihangayikishije benshi muri iyi minsi, kimwe mu bisubizo byo kuzirinda ni ukurya urusenda. Abahanga mu by'imirire bavuga ko iyo wongereye urusenda mu biryo rugabanyamo ibinyabutabire bitera kubyibuha ibinure. Urusenda ntabwo rugabanya ibinure mu buryo gusa, ahubwo rugabanya isukari mu mubiri kuko rwongera ibyitwa insuline rishinzwe kugabanya isukari igihe habaye nyinshi mu mubiri. Urusenda rwongera insuline mu mubiri igihe umuntu ariye rufite ingano ya capsaicine iri hagati ya 0.0 na 0.02% buri munsi kugera ku byumweru bitandatu. Urusenda kandi rugira ubushobozi bwo guhindura ibinure bibi rukabihinduramo ibyiza, nk'uko byemejwe n'umwe mu bashakashatsi bo muri kaminuza Wyoming witwa Vivek Krishna. Burya kurya urusenda bishobora kugabanya ibiro kuko ubushakashatsi bwakorewe ku mbeba zikagaburirwa neza ariko bakaziha urusenda ruringaniye. Nyuma y'ubushakashatsi basanze imbeba zaryaga urusenda zitariyongereye ibiro kuko urusenda ruba rwongereye ubushyuhe mu mubiri bigatuma ukora cyane, bityo ibinure byibitse mu mubiri bigashya bigashonga. Urusenda rurinda uturemangingo tw'umubiri selile kwangirika, bityo bikawurinda indwara zitandukanye zirimo iz'umutima n'iza kanseri zitandukanye. Kandi urusenda rugira ubwoko butandukanye bwa vitamini E. Iyo vitamini E ikaba igira uruhare mu gukumira indwara zinyuranye nka kanseri zimwe na zimwe, indwara zifata ubwonko ndetse n'izindi ndwara zitandukanye. Urusenda kandi rugira vitamini C. Iyo vitamini C ikaba ifasha ubuzima bw'amagufa, amenyo, ishinya. Ikindi kandi iyo vitamini C ituma mu gihe umuntu akomeretse akira vuba. Urusenda rugira vitamini B6. Iyo vitamini B6 ifasha mu ikorwa ry'amaraso, ituma umwuka wa oxygen utembera neza mu mubiri ndetse yongera umubiri ubudahangarwa. Urusenda kandi rugira ubutare butandukanye nka fer, manganese, cuivre. Ubwo butare bugira uruhare rukomeye mu ikorwa ry'amaraso, kurinda imitsi itembereza amaraso kwangirika. Mu gihe umuntu ariye urusenda kumva arumubanye rwinshi, ntagomba kwitabaza amazi kuko ntacyo yamumarira. Ubutare bwa capsaicine buba mu rusenda ntibuvanwaho n'amazi, ahubwo umuntu yakwitabaza ikintu cy'amavuta menshi cyangwa gifite ibinure nka fromage, amata cyangwa se akayiko gato k'amavuta ya olive oil. Ku rubuga healthline.com bavuga uburyo butandukanye bwo gutegura urusenda, harimo kuruteka, kurwumisha nyuma bakarusyamo agafu. Kuri urwo rubuga kandi basobanura ko akamaro ka vitamini zitandukanye ziba mu rusenda nka vitamini C, B6, vitamini B1, vitamini K1 igira uruhare rukomeye mu kurwanya kwipfundika kw'amaraso, ubuzima bwiza bw'amagufa no mu mikorere myiza y'impyiko. Urusenda kandi rwigiramo ubutare bwa potassium, iyo ikaba igabanya ibyago byo kurwanya indwara z'umutima, gusa bisaba ko ruribwa ku rugero ruringaniye. Urusenda kandi rukize ku byitwa beta carotene. Iyo igeze mu mubiri, umubiri urayifata ukayihinduramo vitamini A ukenera. Urusenda kandi rugabanya ububabare kubera capsaicine rugira, ituma umuntu yumva ameze nk'ushya mu kanwa iyo aruriye rwinshi nyamara adashobora kubona udusebe rwamuteye. Niyo ituma utumva ubundi bubabare. Ibi binyabutabire byose bishyirwa mu itsinda ry'ibyitwa antioxidant bifasha umubiri kuwusukura no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara zikomeye, cyane cyane indwara zidakira. Bimwe mu bibazo bituruka ku mirire bishobora gutera umuntu indwara urusenda ruhangana nabyo, dore ko abahanga bavuga ko runongera ubudahangarwa bw'umubiri. Urusenda rugabanya ibyago byo kurwara indwara y'umutima. Capsaicine igabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima nka atherosclerosis na coronary heart disease. Urusenda kandi rurinda abantu kurwara kanseri. Urusenda rubamo ibyitwa carotenoide, flavonoide, acide phenolique na acide ascorbique bigabanya ibyago byo kwirema kw'ibibyimba mu mubiri. Capsaicine ituma habaho gupfa kwa selile zongera ibyago byo kurwara kanseri. Izo selile kandi ziba mu rwagashya, ibihaha, mu dusabo tw'intanga ndetse no mu mihogo.
bwongera ubudahangarwa bw'umubiri. Kurya urusenda bisukura inzira z'ubuhumekero mu mazuru no mu bihaha, bikarinda ibice kwangirika. Urusenda kandi rufasha mu itembera neza ry'amaraso kuko mu rusenda rugabanya cholesterol mu mubiri, bigatuma amaraso atiremamo utubumbe, rugabanya kandi ibyago byo kuvira imbere mu mubiri. Muri make, nubwo hari inyungu nyinshi ziboneka mu kurya urusenda, hari imwe ubushakashatsi bugaragaza bukomeye, ari bwo kuba umuntu urya ku mafunguro ye ashobora kugira amahirwe yo kuramba ugereranyije n'abatarurya. Ikinyamakuru cyo mu gihugu cy'Ubuhinde indiantimes.com dukesha iyi nkuru cyabishimangiraga neza ko hakozwe ubushakashatsi ku bantu barya urusenda n'abatarurya, bikagaragaza ko abarurya bashobora kubaho igihe kirekire. Iki kinyamakuru kivuga ko nubwo uru rusenda rubarirwa mu mboga, mu myigire no mu mikorere y'igikoni, ariko burya ngo ni urubuto rushobora kuribwa rutunganyijwe mu bundi buryo, cyangwa rutetse, cyangwa se ari rubisi. Uretse kuba urusenda rukungahaye kuri vitamini C na vitamini A, burya rugira ngo utundi tumaro harimo no kongerera amaso ubudahangarwa, kugabanya ibyago byo kurwara ibibyimba. Urusenda kandi rugira ibinyabutabire byitwa capsaicine, nacyo gituma ururyana cyifitemo ubushobozi bwo kuvura ububabare no guhagarika kubabara no kugenda gifata ku myakura yumva itwara amakuru y'ububabare pain received. Paperhead.com yo itangaza ko iki kinyabutabire dusanga mu rusenda capsaicine kigira uruhare mu gutwika ibinure ku muntu ugira ibiro by'umurengera bikaba byagabanuka. Ikindi kandi nuko gifasha mu gukomeza amagufa, dore ko gikungahaye ku myunyungugu. Ikindi kandi wamenya nuko urusenda rushobora kugabanya ibyago byo kurwara kanseri, kuvura indwara z'ibicurane, indwara zibasira umutima n'ibindi byinshi cyane. Naha dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi. Njye wari gutegura nkanaye kugezaho buri shimwe, niko nitwa iyi kaba Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe nimba utarayikora, ufungurira notification kugira ngo ujye uba mu wa mbere amakuru ageraho ku gihe. Ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mugura buzima ndetse n'igikoni muri rusange binyura hano kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Wakoze kubana natwe kuva dutangiye kuyadusoje. Komeza kugira ibihe byiza, nkwifurije umugisha. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.